tugeze mu mwanya wo gutegera amatwi ijambo ry'Imana, kandi nicyo kintu nyamukuru kiba cyatuzanye hano mu nzu yayo. Imana hari umugambi igufiteho, hari icyo ishaka kukwigisha uyu munsi, hari icyo ishaka kukubwira. Niyo mpamvu rero tugiye gutegera amatwi ijambo ry'Imana. Reka nsabe Pastor Manase ahaguruke asengere umwigisha w'ijambo ry'Imana, kugira ngo n'imitima yacu iturize imbere y'Uwiteka Imana, twumve icyo Uwiteka Imana ashaka kuvugana natwe muri iki gitondo. Uwiteka Mana iri mu ijuru, turagushimiye Kristo mukunzi wacu, icyubahiro cy'ubugingo bwacu, mahoro y'abakwizera, ziringiro z'abagutegereje. Tukuzamuriye ishimwe ryacu imbere y'amaso yawe yuko turi amahoro. Turi hano turi imbere y'amaso yawe twebwe twese abo wararikiye guteranira imbere y'amaso yawe, twicaye aha dutegereje icyo tubwira. Mugaragu wawe gaza imbere y'ubwoko bwawe, agiye kuganira ijambo ryawe. Natwe turamusengeye mu izina rya Kristo Yesu, mwuzuze imbaraga z'umwuka wawe wera, musiga amavuta, mukoreshe ntabariwe ariko izina ryawe ari ryo rihabwa icyubahiro. Vugavugishijwe nawe, akore akoreshejwe nawe, kandi natwe twebwe twese twicaye imbere y'amaso yawe kumva ijambo ryawe. Mwami Imana, vuga natwe twumve, kuko twateranijwe no kumva icyo watugeneye n'icyo waduteguriye uno munsi wa none. Duhagaritse imbaraga zose z'umwijima, imbaraga z'abadayimoni, turakwizeye kandi turakwiringiye kuko ubikoze. Ni mu izina rya Kristo Yesu umwami wacu. Numva Yesu anyemeza ko mbuze imbaraga mbonye se n'iteka ntacyo mbura. Soma Zaburi ya 84. Zaburi ya 84, turasoma umurongo wa 6 tugere ku murongo w'8. Zaburi ya 84, turasoma umurongo wa 6 tugere ku murongo w'8. Haravuga ngo hahirwa umuntu ugufitemo imbaraga, hahirwa abafite mu mitima inzira z'igi Siyoni. Iyo banyuze mu gikombe cyitwa Baka, bagihindura ahantu h'amasoko, imvura y'umuhindo icyambika imigisha. Bagenda bagwiza imbaraga, umuntu wese wo muri bo aboneka mu maso y'Imana i Siyoni. Amen. Yesaya 40, 29, tugere kuri 31. Yesaya 40, 29, tugere kuri 31. 690 page. Yesaya 40, 29, tugere kuri 31. Haravuze ngo niyiha intege abarambiwe, kandi utibashije imwongera imbaraga. Abasore b'imigenda bazacogora baruhe, n'abasore bazagwa rwose, ariko abategereza Uwiteka bazasubizwamo intege nshya, bazatumbagira mu kirere bagurukisha amababa nk'ibisiga, baziruka be kunanirwa, bazagenda be gucogora. Ubutumwa bwiza bwa Yesu uko bwanditswe na Luka, igice cya mbere, murongo wa nyuma wa 80. Ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Luka, igice cya mbere, umurongo wa nyuma wa 80. Dusome
rimwe mirongo inani ruka haravuze ngo uwo mwana arakura agwiza imbaraga z'umutima aguma mu butayu kugeza umunsi yerekewemo Abisirayeli. Niba hari abaje bamaze kwakirana, nitwa Singirankabo Boniface, umukristo mu itorero rya Nyarugenge, ndi umugabo, ndi umuvuga butumwa bwiza bwa Yesu Kristo, ndi inshuti itorero rya Rugarama kuva kera, haba ku cyumweru haba mu mibyizi. Nshimye Imana rero kubana n'umushumba ndetse nabo bari kumwe hano bakorana umurimo, ko batekereje ko nazaza kubana n'abakristo bo mu Rugarama tuganira ijambo ry'Imana. Ngiye kuganira namwe ku mbaraga zisunika abera mu rugendo. Nahawe kuganira n'iteraniro rya kabiri, ijambo rivuga ngo, teme y'ijambo ivuga ngo imbaraga zisunika abera hehe mu rugendo. Ndashimira Imana yateguye urugendo. Imana ni umuhanga, yateguye urugendo irangije ishyiramo n'imbaraga zisunika barurimo. Munyumve neza, ntabwo Imana ari injiji, ntabwo Imana ari umuswa. Ifite pura, ifite intego. Ndayishimira ko yateguye urugendo igategura n'imbaraga zisunika bagize bate abarurimo. Umuririmbyi aravuze ngo numva Yesu anyemeza ko mbuze imbaraga, ngo njye musenga iteka ntacyo nzamuburana. Ageze ku gitero cya kabiri aravuga ngo mu bintu Yesu afite, afite imbaraga zihagije rwose, iz'abakene, iz'abakire, iz'abize, iz'abatize, iz'abagufi, iz'abarebare. Mu bintu Yesu afite yateguye imbaraga zihagije rwose. Nibyo mwavuze, nimwe mwabisize bavuze ngo dufite ibanga. Ibanga turusha abantu, hari imbaraga twibitseho. Amen. None namwe muravuze ngo ntabwo tuzayoba iki? Iyo tujya turahaza inzira tunyuramo dufite imbaraga izazi tunyuzamo, ntituzanywa inzoga mu iyi nzira kubera ko dufite imbaraga zinesha inzoga. Uwateguye uru rugendo rero ndamushimira ko yateguye imbaraga zihagije rwose. Mwasomye Bibiliya? Mwasomye Bibiliya? Iravuze ngo hahirwa umuntu ugufitemo imbaraga, ngo hahirwa afite umutima inzira zijya, ngo iyo banyuze mu gikombe cyitwa babaka ngo bagihindura amasoko. Yavuze ngo bagenda ntago niyumvizije, ntago twunama, ntaho nitwitwa, reka ahubwo turushaho kugenda. Ese ni Pawulo wandikiye Abakorinto aravuga ngo nubwo umuntu wacu w'inyuma ngo asaza, ngo ariko umuntu w'imbere uzi ko agenda agira imbaraga. Ndanyuzwe, nimuvuge ngo amen. None Yesaya aravuze ngo niyihe intege abarambiwe, ngo n'utibashije imwongera. Ngo hari abantu ngo basore b'imigenda ngo bazagenda baruhe, ngo ariko abantu b'abakecuru ngo bategereje Uwiteka. Mwabyumvise biriya bintu? Mwabyumvise ngo baziruka be kunanirwa, bazagenda be. None Luka aravuze ngo nuko umwana arakura agwiza. Ubu rero murasabwa kugwiza imbaraga. Ibihe turimo biradusaba kugwiza iki? Ibihe bizashira abami bahinduke, abantu benshi bazibagira rya jambo ry'ifatiro. Nashakaga havuga ngo ariko ibihe ntibikakumare imbaraga z'umutima, ariko ibihe, ariko ibihe ntibikakumare imbaraga z'umutima, ariko korona, ariko agapfukamunwa ntikakumare imbaraga. Ibintu bishobora gutuma imbaraga zishira birahari, ariko wateguye urugendo yateguye imbaraga zisunika barurimo. Hari ijambo nakozeho ubushakashatsi muri Bibiliya numva rigiye nko kunyica ukuntu, ijambo ryitwa amahirwe. Yavuze ngo hahirwa, buriya amahirwe, amahirwe si imodoka, amahirwe si umugore, amahirwe si inzu,
amahirwe si diplome, amahirwe si abana, amahirwe ni abantu bakiriye Yesu. Bibiliya yavuze amahirwe, Yakobo yandika rimwe 12, yaravuze ngo hahirwe umuntu wihanganira ibimugerageza, kuko namara kwemerwa ngo azambikwe ikamba ry'ubugingo. Dawidi ageze muri Zaburi ya mbere aravuga ngo hahirwe umuntu udakurikiza imigambi y'ababi, tahagarare mu nzira ntiyicarane n'aba. Ageze muri Zaburi ya 32 aravuga ngo hahirwe uwababariye ibicumuro bye kandi ibyaha bye bigatwikirwa. Ageze muri Zaburi ya 65:5 aravuga ngo hahirwe umuntu w'Uwiteka atoranya aka niyegereza. Ageze mu Zaburi ya 84 arabihuhura, aravuga ngo hahirwe umuntu ugufitemo. Yeremiya 17:7 yaravuze ngo hahirwe umuntu wizera Uwiteka, Uwiteka akamubera ibyiringiro. Matayo 5:7 yaravuze ngo hahirwe abanyembabazi kuko aribo. Luka 1:45 yaravuze ngo hahirwe uwizeye ko ibyo yabwiwe n'Umwami Imana. Bizaso ibyahishuwe 14:13 haranditse ngo arika nguhereye none hahirwa abapfa bapfira umwuka nawe ngo ubwira abantu iby'ijuru iby'ururutse imitima muvuga ko bahiriwe bavuga ubundi buzima abafite imvune mubasindagize ruhungire kurengera ribasha kuturengera. Ngiye gukora inshamake mbabwira imbaraga 8 zagufasha muri uru rugendo. Nutazishaka niba utazifite uzanywa inzoga byanze bikunze. Izi mbaraga nutazigira uzakora ibyo utari warakoze, kubera ko abantu bazasozora uru rugendo n'abantu bafite izi mbaraga ngiye kuvuga. Imbaraga ya mbere isunika abera mu rugendo. Niba uri mu iri teraniro ukaba utari wayakira, kora uburyo bwose bushoboka usenge n'imbaraga yitwa umwuka wera. Iki umwuka wera, iyi niyo mbaraga idominye izindi mbaraga. Ufite amafaranga udafite umwuka wera urasambana, ufite diplome udafite umwuka wera urara mu kabari. Iyi mbaraga yitwa umwuka wera. Ibyakozwe n'intumwa arimo 8 havuze ngo iki? Haravuze ngo icyakora muzahabwa umwuka wera kandi muzaba. Umwuka wera utugira abagabo, n'abambaye amajipo bakaba abagabo. Kubera iki? Umwuka we. Iyi mbaraga yitwa umwuka wera niri gutuma mubona abasaza bakicaye ahangaha mubajije abo bavukanye n'abo babyirukanye, harahengamye bakutse amenyo barapfuye. Twebwe icyo turusha abandi nuko twasezeranijwe ubugingo bwe. Ariko Mana ndagirane, umwuka wera niwo watumye Daniyeli na bagenzi be bagera i Babuloni 1:8 muri Daniyeli. Abandi banyweye inzoga bari ibyaterekesherejwe ngo bagambirira mu mutima, baravuga ngo ntabwo tuziyandurisha ibyo kurya kibwa. Iyo udafite umwuka wera urya ibitaribwa ukanywa ibitanyobwa. Mureke mbabwire aka kantu, umwuka wera ajya atanga umunezero umuntu ari muri priyavi, ugasinzira nk'uruhinja ntiwibuka ko uryamye mu nzu y'abandi. Ariko umwuka wera we ubane natwe. Umwuka wera ujya ukwibagiza ko utarabyara kandi umaze imyaka 10 warashatse, baririmba nawe ukaririmba mbega umwuka. Ariko umwuka wera ni mwiza. Muzi ko hari ibintu umwuka wera yambwiye n'amafaranga bivuye ku mwuka we, ariko umwuka wera nawo ni mwiza. Imana yarambwiye ngo izampa amafaranga Beneda, ni ukuri ntagaruka ubabeshya. Amafaranga Imana yambwiye ntabwo ndayabona, ariko mfite makeya. Ubu ku mbona mfite ntangana na yanyu, ariko ndayafite. Ubu none nta wamfungira nka 5, hari igihe nabayeho n'ijana ritaho ni ukuri kw'Imana. None umwuka wera ambwiye amafaranga, natangiye kubona ibimenyetso byayo. Ndi kuvuga ngo nzayamaze iki? Ndumva ashobora kuzashinga nk'uruganda cyangwa kampani. Urabizi ko abantu bagiye gutanga akazi, iyo uri boss utanga akazi. Nzatanga akazi rero mu bisabwa mu ruganda rwanjye. Muzi ko bagiye gutanga akazi umuntu atanga CV, wize amashuri angahe, bimeze bite. Ngiye mu bisabwa mu bo nzaha akazi, icya mbere ni ukuba waruzuye umwuka wera. Umuntu udafite umwuka wera yanyiba, bariba n'ibisambo. Munyumve hakiri kare, ejo utazavuga ngo kwa Boniface yabonetse akazi ukaza wiruka. Banza uba ufite umwuka wera. Uriya baravuze ngo nzababwirwa n'iki se? Umunyamwuka amenya undi. Ni ukuri kose
umuntu wuzuye umwuka wera ntajyoberwa umunyamwuka. Niba indayo muri Kongo imenye indayo muri Amerika, kuki umunyamwuka wa Rugarama atamenye umunyamwuka w'Inyarugenge? Tugomba kumenyana dushaka umwuka wera, ni Yesu wawutugene. Dushaka umwuka wera, ni Yesu wawutugene. Muri ibyo yaravuze ngo twemezwa n'iki ko tuzagera mu ijuru? Ubundi wamenya gute ko ijuru riha udafite umwuka wera? Sano muri ibyo 81 avuze ngo nkunda kumva amakuru y'umurwa 81 nguri mu ijuru. Aya makuru ni ukuri, ntago udafite umwuka wera wumva ya BBC ya YouTube, ariko ufite umwuka wera. Hari andi makuru ujye umenya bisi batamenye. Uyu mwuka wera rero musenga Imana abatari bawuzura bawuzura. Umfitanye probleme n'abasore n'abakobwa, aho umuntu afata amasengesho y'iminsi ibiri ari gusengera umugabo, umukobwa afata iminsi ibiri asengera umugabo, akavuga ati Imana uri Imana yavuganye nanjye, umugabo nkeneye dore uko ameze rero. Aho umugabo wateruye ibyuma aba ari muremure Imana afite ibituza azaguterura. Mwasabye abagabo buzuye umwuka wera kuba muri urugamba turimo turarwana narwo, nurwo abantu basabye ibitabanzwa. Ntihabanzwa uwateruye ibyuma, habanza umugabo wuzuye iki umwuka we. Mperutse kujya kwigisha, maze kwigisha umudamu ansanga hanze amenya amaze imyaka ibiri ashyingiwe, arambwira ati wigishije nkorwaho. Ninone ati nshaka usobanurira, nagize ikibazo. Ati ni ikihe? Umuryango wacu ntawigeze ambwira nabi, ariko umugabo twashakanye ejo bundi yambwiye ijambo ni wacu sinigeze ndyumva, nabuze umuntu urinsobanure. Nti ni irihe? Ati twarabyutse arambwira ngo yankubita jido. Ati jido ni igiki mukozi wima? Mureke mbabwire ibintu muri kwirukangira mudasaba umwuka wera muzakubitwa majido. Mureke mba ukawera ukawera. Urugamba dufite turi kubwirizwa n'abantu badafite umwuka wera, tukaririmbirwa n'abantu badafite umushobora gutakaza ubuzima bwawe bwose ukabupfuye urupfuru. No buhamya muri corona, abantu bananiwe kurinda ubuhamya. Bene data ba Kristo barokore, umuntu uzananirwa kurinda ubuhamya bwe amenye ko afite urugamba rukomeye kugira ngo uzarangize uru rugendo. Ikintu sinzi ukuntu ushobora kwe, hari abantu twabyirukanye, hari abantu twasenganye, hari abo tuzi banyweye inzoga, hari abo tuzi basambanye, hari abo tuzi bagiye batengwa. Kubera iki wotari wakora icyo kintu? Komeza urinde ku buhamya. Murinde ubuhamya baririmbye, murinde ubuhamya burahenda shaho. Kandi iyo ubutakaje kugira ngo uzonye ubuhamya, ubuhamya. Ubu nanjye ndimo ndagenda ndwana nabwo mu burinde, iyo ngize umugisha nkumva pasiteri arantumiye ngo nzaze mfate mikoro mvuge, ita nkomeza nkarinda kuko hari abo utahamagara. Umuntu asigaye ajya gutumira akavuga ati ariko runaka mw'iyi minsi yitwaye atameze ate, ati uwo murekara agatsindwa ibintu yavuze ntiwamushyira imbere y'abantu. Kubera iki? Ubuhamya bwarapfuye. Ubwo mujya musenga rero najya mujya musengera nkomeze mburinde, dore urugendo rihatari. Kandi uru rugendo turimo rurimo ikintu cyitwa mbutiyaje. Ningaruka nzabigisha ijambo ryitwa umuhanda w'ubuzima. Nk'uyu muhanda w'ubuzima turimo uhura n'umuntu ugiye gusezerana ku murenge, ugahura n'undi uvuye gukora divorce. Kandi ntubireka, mu muhanda w'ubuzima uhura n'uwo bavuye gutereza cyamunara n'ugiye gufata kredi, ntibihagarara. Mu muhanda w'ubuzima, mu muhanda w'ubuzima uhu yewewe kurinda iki? Ubuhamya. Imbaraga ya gatatu isunika abera mu rugendo ni ugusoma ijambo ry'Imana. Gusoma iki? Ubu abantu n'abazayifu n'abanebwe ni ukuza gusomerwa Bibiliya gusa, murazitunze ntimuzi imirongo, ntimuzi iyo biva n'iyo bijya. Nimudasoma ijambo ry'Imana uru rugendo ntabwo muzarurangiza, kuko kenshi abo basomera rimwe na rimwe aho usanga basoma n'ibyo batazi bakabisobanura n'uko batabyumva. Kubera iki? Ntibasomye. Ariko iyo ugize umugisha umuntu agasoma ngo hahirwe umuntu ugufitemo imbaraga, waraye urisomye uhita wuzuzwa. Hari imbaraga ibiri muri wowe, baba bakoze ahantu neza neza waribwaga. Musome ijambo ry'Imana. Kandi mutarisoma, isi ifite ibinyamakuru, ifite inkuru nyinshi iri kubandikira, muzasoma. Hano hanze kwatewe na social media iri international. Urafungura telefone ukabona bohereje umukobwa wambaye ubusa hano hejuru, ukazamura ugenda ukavuga uti koma inkuru, ukayikurikirana ukayirangiza ari ikinyoma cyambaye ubusa.
kandi utafata biriya ngo usome nibura n'umurongo umwe. Beneda, mwasomye ijambo ry'Imana. Udafite abantu batagitunga bibiliya pe, ntegeze abasirimu. Dore ukuntu muri kundeba. Mwagwije imbaraga zo gusoma ijambo ry'Imana. Kane, nakoze rezime. Icya kane, imbaraga ya kane isunika abera mu rugendo. Irakomeye. Ni imbaraga yitwa gusenga. Aka kantu, iyi imbaraga yitwa gusenga. Abaririmbyi turayiririmba, abavuga butumwa turayivuga, ariko niba hari ikintu cyananiye abantu kigoranye no gusenga. Gusenga. Biroroshye otomatike kubivuga gusenga. Ngaho senga. Gusenga. Birabagoye, kandi niba hari imbaraga idomina izindi. Burya aho utatuma amafaranga, ujye utuma isengesho. Aho utakoresha diplome, ujye utuma isengesho. Ntabwo mwibutse umuririmbyi wa 62 wavuze ngo mu gihe cyo gusenga. Ngo atambuka. Naririmbye ngo akajya imbere ye, ariko naratangaye. Agakomanga ngo ashaka kureba. Nimutume isengesho, muve mu bintu by'amafaranga na message zipfuye. Isengesho rigera kure. Umugabo witwa Herode ngo yigeze yafata Petero, mu byakozwe n'intumwa ngira ngo afata Petero. Ngo aramujyana, ngo aravuga ngo ashaka kunezeza abantu. Amaze kumujyana ngo amufata amasaha yo kumwica yarenze. Maze ngo abitorero bamenya amakuru. Aravuga ati nta yindi imbaraga yakura Petero. Mu basirikare 16 dukoresha imbaraga imwe gusa yitwa kugira gute. Ngo abitorero bagira bate. Ngo barasenga we. Maze ngo Petero aho yararyamye nijoro. Ngo yumva marayika araje abwira ati haba hari abantu bari ahantu hari imbaraga bohereje nta zindi funguzo byuka ngo iminyuru yari muri ku maboko iraduhuka aca hagati y'abasiri uzi ko amasengesho agucisha hagati y'abarozi mutu ntiba buri ariko ndafashishwe nimuvuga ngo amen buri urebye ibintu bakuroze ntupfe birahari hari amaso atabibona ariko hari imbaraga yitwa amasengesho abinaniza amen. Ntabwo mukiririmba ikorase za kera. Ariko twajyaga turirimba. Senga, senga, ntacyo tuzabura duse. Mbega ukumva nyine. Ariko mana, ubu twakora iki ngo twongere dusenge. Kandi umuntu wasenze ntujye umuyoberwa. Kubera ngo atagisenga babaye barakare. Ariko ukabona babihiwe. Ariko ubundi gusenga sha. Gusenga. Uzi ko abantu babaye abanebwe. Umuntu aherutse kumpamagara mu bihe byashize mu myaka nk'ibiri yashize arambwira ati ariko ndi kubona utangiye kuba umukire waje nkakwereka uko abakire babaho neza ndagenda arambwira ati ubu rero njyewe kakabona rero akavuze madamu aramuza ngo sinzongere kukavuga ariko ntongenda akavuze yarambwiye ngo abakire ntabwo bajya guhaha buri kanya kuri botike buri kanya mverope madamu iwanjye hari igihe yajyaga kuri botike nka 7 yari yamvuze ngo sinzongere kubivuga none ndabivuze ngo nibagiwe ngo itomati ngo nibagiwe ngo magi ngo nibagiwe karoti iri sirikirasiyon noneho abakire bo ngo baharimwe mu cyumweru buryo ngo bajya kwa mutangana bakazakora gastoke n'ibyo kujarajara buri kanya muri karitsiye ntago babikora mugabo arambwira ati ronjya kwa mutangana ku wa mbere 9:00 z'urukerera nkazana muri stoke ati kubera umwanya wo gusenga wabaye mukerero nta gusengera iburyo wikanya mpagarara mu karyango ka stoke bahita mbisengera icyumweru cyose ngahita mbyeza ariko abantu bafite intege nke mu gusenga abakirisito umuntu akarya adasenze ngo yabisengeho Yesu we umuntu akatinyuka akaryama adasenze murabona bimeze bite uru rugendo murabona muzarurangiza muzayoba inzira ni mudasenga tubiririmba ariko dushaka uburyo iyi mbaraga yitwa gusenga tuyikoresha iminota yanjye yirutse cyane nashaka kuvuga iki rero kubera imvune iri mu masengesho abantu babitinya babihariye abandi wari abantu ngiye ntajya nkunda guhamanya nabo umuntu azahanaga ahagarara ngo ngiye ngo haleluya ngo ni umunyamasengesho wabigize umwuga bongo yako mwuga wo mwuga noneho yavuga ngo yabigize umwuga w'abanyantege nke bose bakamuyoboka rero bakamwandikira udupapuro uzansengere muzabeshwaho n'amasengesho y'amakeredi y'amaguzanyo murabona azabageza he uzayimbwirire uzayimbarize ariko tekereza gusenga bisaba kwiyiriza iminsi 2-3 wowe ukirirwa urya ngo nyenirwe ngo usenge ariko mwavuye mu bintu by'imiteto
mwaritse imiteto mugasenga mwewe kandi rimwe nari musanga nibyo mutubwira gusengera kubera ntambaraga mufite mu bivugana intege nkeye umwe yampamagaye mvuye kwigisha kuri radio umucyo ndabyibuka ari nijoro arambwira ati watwigishije neza nafashijwe asashaka kuguha icyifuzo ngiye umuntu amwe ngo agiye kuma icyifuzo numva amatwi abangutse kugira ngo numve ibyo agiye kumbwira biragoye kugira ngo uzambwire ngo ngusengere mpite nkwemerera ko mbanza kumva neza se ibintu ngiye gusengera hari ibintu musengera bitashobora kuvaho ari Imana yabihaye igihe uzi icyifuzo yambwiye narasesene ndakwihirika yarambwiye ngo nasabye Imana inzu nti none ati Imana yarayimpaye utuye he ati ntuye gasogi kabuga none dusengera iki ati nyina ati ahantu Imana yampaye inzu ati habimbwa ati zirara zimoka ati unsengere nsengere imbwa zijye he ari mu nzu ziri hanze ziri kumoka none Imana yaremye imbwa zimoka kandi zimokera hanze nahise umusengere izimbwa zijye he aya n'amasengesho mudakwiye gusenga y'abapeti tamenya yari namubwira nti icyo cyifuzo ntago nagisengera nta kimbwa zizagutwara ziba uragira ngo zijye hehe musenge ni imbaraga ya kane imbaraga ya gatanu isunika abera mu rugendo ni imbaraga yitwa amasezerano iki muri ibyo 15 yaravuze ngo uko Imana yatanga isi nubwo yavaho n'ijuru rikavaho uwizera azabona iki uri ikintu gituma mubona tudacika intege muri rugendo n'amasezerano dufite ureba arasaza bicaye hera ngo bari bafite atari yanasohora duhega amasezerano we ungiye mbabwiye kuyasohoye mwakumirwa nuko tubivuga abantu bakavuga ngo tujye tubireka tuba turi kwinyuramo njyewe nari mfite isezerano ryo kwambara nabaye imyaka 2 muri korari 1997 nambara ikanzu ya mushiki wanjye ikizibaho n'abandi kurimba bakristo n'abapasiteri batuye umukobwa waje ino ndakurahiye hari igihe tudatanga ubuhamya kubera igihe ariko twari twarataganga yewe iki nari mfite isezerano ryo kwambara mu mbaraga zisunika bera mu rugendo rero habamo imbaraga yitwa isezerano ndashimira Imana itanga amasezerano haleluya twicaye mu by'Imana yavuze bintu ntabwo ari impanuka ku Mana amasezerano kandi ntajya asaza ntaterwa ubwoba n'imyaka imyaka ngingahe ngewe Imana yambwiye umugore Yesu nimuntu mwayenzazana umugore wanjye hano muzaseka mwumirwe ni isezerano Imana imbwira umwana mukecuru yigeze ambwira mvuye kurangura ibisheke nacururizaga mu kadasomo cyangugu arambwira ati mwene Costaze yahetamye ibitugu kubera kwikorera ibisheke ati uyu mwana azafata byaye yeye gusenga Imana irambwira ngo nzabyara mfite umwana w'umukobwa amuvuga butumwa witwa Beni gatoya kari gusirikira ahantu hose nitwa Papa Beni mbega imbaraga y'isezerano uyu musaza Abrahamu muri 12 mu itangiriro imuhamagara yaramubwiye ngo Abrahamu dore isezerano va mu gihugu cyaso ariko naratangaye iramubwira ngo ujye mu gihugu zware igihe ugenda utazi ugiye nzi Kigali mvira mu Nyabugogo nambaraje icyatsi kibizi ifite karindari bavugaga cyata nkavuga nti ndakurahiye kwambuka umuhanda Nyabugogo narahagaraga nkabara vuga nti ngiye kwiruka nta yaturutse none turagenda muri zebra ukagira ngo niwe waremye imihanda n'amasezerano atanu n'amasezerano imbaraga ya gatandatu isunika abera mu rugendo ni imbaraga yitwa ubwenge iki ubwenge mu butandukanye n'ubumenyi ubwenge ni impa Yakobo yaranditse ngo muri mwe niba hari ubuze ubwenge ngo abusabe Imana ngo ibutange mu bintu Imana itanga ubwenge dufite abantu bafite ubumenyi ariko batagira ubwenge nta mwanya afite wenda ngo basobanure ijambo ryitwa ubwenge kutagira ubwenge bisenya ingo ingo hano hanze zasenyutse kubera kubura iki ubwenge abantu bafite ubucakura ariko ntibafite ubwenge ndi mu giterane cy'abashakanye sinzi aho nabivuze ngira ngo ni Kacyiru nabwiye abantu amagambo 10 akora mu ngo z'abashakanye abashakanye bagira amagambo 10 bakunda gukoresha habamo ijambo rimwe rikoreshwa mu gitondo abantu bararanye bakibyuka umuntu abwira uwo bararanye ngo mwaramutse mute ubu abantu basigaye babyuka nk'amatungo ha uramutse undi ni ukubyuka buri wese yiruka afata telefone mwagize ubwenge koko mugashimira Imana kandi uyu muntu utabwira undi ngo waramutse ute ajya gutereta yajyanye ikintu cyitwa ubucakura butari ubwenge umubare munini w'abagabo n'abasore nta wigeze akuza umukobwa iwabo sheke kontake 100,000 ukamubwira uti fata agenda ugura aka ni ibintu by'ibigambo nk'ijana
yagiye araterateranya abavuye cyangwa abona umukobwa wo mu rugarama amateraniro yagiye amusanga hanze ati mwanyibwira umukobwa akaba ati ngiye nitwa Goreti ati buri gihe waririmbaga ati umutima wabaye amakara agafata ibigambo nk'igihumba akabyegeranya ati buri ikintu Imana yambwiye atutemeye ko tubana ati napfa umukobwa akaba yaraturitse arariza ako kanya ati nukuraho kugira ngo upfe akenewe inkoko n'amagambo ane niba uzanye igitenge n'amagambo arindwi niko aba mama bitereye ntago bakeneye ibintu buriya abagore n'abana umuntu wakuje iwabo amagambo akakunanira kugutunga kumutunga kubera kuba urubwenge ubwenge kugira ngo ntaza kubatindira ibyanditswe byera bivuga umwami w'imye ingoma ari mutoya witwa Salomo mwene Dawidi amaze kwima ingoma yaravuze ati Imana impaye ubu buyobozi ingananye ngomba kujya ku gasozi nkajyana ibitambo nkajya kuyishimira muzasome ngo ageze ku gasozi Imana iramubwira ati uri umuhanga waje gushima none ko unejeje umutima wanjye nguhe iki mbwira kandi kantu nakongera nibura niba ari akayetaje cyangwa akaveuti aravuga ati buriya ibintu byose ni byiza ariko ndagusaba ikintu kimwe umpereze ubwenge irahumbwira ati kubwibyo nibyo udasabye nabyo uriyo wasabye ubwenge uzi ko yavuye ku uwo musozi muzasome ngo ageze mu gihugu hari indaya ebyiri ngo zari zararanye ngo zasambaniye rimwe zibyarira rimwe ngo bigeze nijoro umwe aryamira umwana we aryamiye umwana we arapfa akangutse asanga mugenzi we yasinziriye aramuguranira bibiliya nikivuga wa undi yicuye ngo asanga umwana bamutwaye utagira ubwenge bituma bagutwara ibyo waruhiye igihe kirekire akabakabye asanga uwo afite ngo yakonje yahwereye abwira mugenzi we ati no gusinzirira uryamanye bitari ibyawe undi ati bite ati ku mwana mubuze ati ujye usinduka ukanguke neza umwana wa mubuze ute induri iravuga bahamagara umuhongo w'umunyabwenge nasomye bibiliya iramfasha Salomo ngo yarahageze komantari zarantangaje asanga abantu basakuje bamwe bariwe kuvuga ehe yimye ingoma ari mutoya ejo bundi bamuturutisha mureka turebe uko aruca bakomeza bigira ngo nabahanga Salomo yumvisha ako kavuyo aravuga ati habaye iki ati n'umwana muzima twayobewe nyina atari hehe komantari zivuga ngo bamuhaye Salomo amufata nta mpu wamufatanye abantu bariwe bati ntimurebe ko atazi no gufata umwana umuntu muzima afata umwana yamucuritse Salomo umunyabwenge aravuga ati mbere yuko mvuga ibindi umpereza inkota ahangaha abantu ngo urumeza rubabafata bati karabaye umwana turamukizwa n'iki afata inkota aravuga ati ngiye kubabaza ikibazo kimwe nimutagisubiza uyu mwana ndamucamo shaka kumenya nyina w'uyu mwana by'ukuri nimutabivuga buri wese aratwara igice kimwe abantu bari baraho bati ntitwabivuze bajya kumubwira ngo atuyobore urabona ko dushobora none atangiye kwica impinja buri yagiye kugahora iki naratangaye abaza umugore umwe ati mugore ndakubaza uyu mwana nuwawe ati nuwanje abaza n'undi ati nawe ndakubaza uyu mwana nuwawe ati nuwanje Salomo ati ngiye gucamo kabiri buri wese atwari igice utari nyina ati camo twese duhombe buriya uriya umuntu utagira ubwenge yatumuhomba mucamo tumubure nyina w'umwana ashyira ikiganza hejuru aturaho uravuga iki ati nge mbonye mwamureka mukamumuhereza akamutwara kuko igisenzi uko kiryana nzi ukuntu byanduhije wenda uriya mwana nakura azamenya nyina Salomo aravuga ati ni wowe nyina w'umwana ni wowe nyina ubwenge nicyo nicyo abantu babuze akabwiriza nta bwenge karirimba nta bwenge agahanura nta ibintu byose ugasanga abantu babuze ubwenge iyi mbaraga barokore cyane ndabwira bene data duhuje uyu mwuga wo kujya mu ijuru musaba Imana ubwenge kubera ko niba hari ibintu birembeje abantu kubura ubwenge unakikora agahanura undi ati mbonye Imana itwaye umugabo wawe uriya mugabo mubana buri buhanuzi turimo turakira burimo kubura iki ubwe karindwi imbaraga ya karindwi isunika abera mu rugendo ni imbaraga yitwa kwihangana uyirute kwihangana muri rugendo turimo umuntu wese udafite kwihangana agashobora kuzarurangiza kandi ritorero turimo n'andi matorero abantu b'amatandukanye ibyo kwihanganira birunzemo buriya hari uwavuze ngo ntaheza hisi sinzi niba ari ikinyarwanda numvise buriya ahantu hose wagera
ubusabwa kugira icyo wihanganira. Hari umuhanga umwe wigeze avuga ku bintu by'ingo by'abashakanye, avuga ngo ukuntu abantu bavuga ngo urugo ni ijuru rito. Murumva ko kantu ukuntu kavugitse, ni sekeza. Urugo ngo ni ijuru. Noneho umuhanga yaravuze ngo urugo yarugereranije nk'urupangu runini ruri mu rugo. Ni ukuvuga ngo abashatse bajya mu rugo imbere, abatarashaka bari inyuma y'urugo. Abari inyuma y'urugo barashaka kumenya ibibera imbere mu rugo rya juru ritoya, ngo ku rugi harambutiyaje y'abashaka kwinjira mu ijuru ritoya. Noho mu ijuru rito nawe harambutiyaje y'abashaka gusohoka, bagezeho basanganiye imigeri n'ijido. Bavuga ubu rero mbabwire Beneda, utihanganiye urugo, utihanganiye abana, utihanganiye abaturanyi, utihanganiye business, ndakurahiye ubwenge. Iki Imana izaducira inzira tukongera kubona uburyo tukajya tuganiriza abashaka. Njye numva njyemba ndikumva ndi guhatwa umuhamagaro wo kujya nganiriza abantu baba bameze nk'abashakanye. Kugera mu rugo nabonye hari abageni berekanye hano kare, niba aribuze kongera kuberekana simbizi. Ego ukuntu batambutse Yesu we yo, ariko igitangaza kirakwe basabiye akantu ku Mana. Urugo rwubakwa no kwihangana, kuririmba, kuririmba. Ngenzi korari imwe hano mu mujyi wa Kigali sinyivuga, batumiye korari y'i Burundi, bahaje bari muri repetition. Perezida aravuga ati dukora agashya muri Kigali, barimbye bati nakahe, ati nuko buri muririmbyi azacyura umuririmbyi w'umushyitsi w'i Burundi kandi akamwakira mu minsi ibiri tuzamara, akajya viwe aza hano twese tukabikora neza. Naho harimo umugabo w'umukene muri korari avuga ati ariko se buriya runaka nawe twamuha umuntu, turi kwira muri zo kwihangana. Arabimenya ko babivuze ahita abwira perezida ati nanye nshaka umushyitsi. Perezida ati nta kibazo turamuguhereza. Wa mugabo w'umukire ahita agenda aguza amafaranga, agura inkoko, agura ibiraya, avuga ati nanye ndamwakira. Mu nama ya nyuma abashyitsi bazaje baramumwaka wa mushyitsi, yaguze inkoko, yaguze ibiraya. Buriya no muri korari hari ibintu byagusumba utihanganye wayivamo. Bamuzi ko mwaje mu bamarayika, abantu usaba bamarayika n'ibitambaro bambaye gusa kuri kw'Imana bakugerageza da kweki. Arategereza ko bamuha umushyitsi, kuwa gatandatu aramubura, ku cyumweru aramubura, ya nkoko n'abana kandi amafaranga yayagujije. Reka bazaze muri repetisiyo kuwa gatatu. Rero perezida arahaguruka ajya gushimira abantu uburyo bagiye bakira abashyitsi. Abageza baravuze ati runaka nawe ati twari twamugeneye umushyitsi atari ko turi mu nama, dukurikije nyine ubuzima uko bimeze bituma umushyitsi tumumwambura. Wa mugabo yarahagurutse yamufashe mu mashati muri repetisiyo amubwira ati nta soni, urugo rwanjye wowe urarutunze uraruzi, uzima irwanda yawe muri repetisiyo. Kwihangana ni ukuri, utihangana ntiwaririmba, ntabwo bishoboka. Ahangaha nabaye muri korari ndabizi, byonyine guhuza iniforume muzambara mugiye kugura ja tubireke. Umunani ni imbaraga yitwa kubabarira. Iki kubabarira, abantu bo mu murimo bafite abantu banze kubabarira kandi bararirimba kandi baradiakona kandi barabwiriza kandi barahanura, akaba afite umuntu amaranye nawe imyaka n'imyaka, asebukwe banyirabukwe abakazana bantu b'Imana. Iyi mbaraga yitwa kubabarira. Ikintu cyose uzakora muri wowe ufite abantu wanze kubabarira, hagu rugendo uzarurangiza. Amen, haleluya, haleluya. Imbaraga yitwa kugira ite, kandi impamvu mukwiye no kubabarira. Ibyo mwababariwe birenze ibyo mubabarira mwebwe. Weki wowe, ariko Imana iranashobora. Imana yagushoboye, irangije irakubabarira, igushyira no mu murimo wayo. Ariko ngo umuntu ngo yakuvuze kandi buramanga no kubabarira babavuze ukuri. Ariko uko niyo umuntu avuze ngo urakodesha, ujye kwirirwa umwishyiramo ngo yavuze ngo nese nukodesha, gura inzu noneho duhindura amagambo. Abantu ngo birwa bavuga ngo ndananutse, ubu surabyibushye, tuzahindura imvugo wabyibushye. Niko sisiteme yubatse, murasabwa imbaraga yitwa kubabarira. Umunani, icyenda ni imbaraga yitwa gukorera Imana. Ahaho keretse ibaye indi seminari, umuntu udakorera Imana, iyi mbaraga yitwa gukorera Imana mu bintu bisunika abera mu rugendo ni ugukorera Imana. Kandi Imana icyo nyikundira
akazi yaduhaye yagateguye kera Pawulo yandikira Abefeso 2:10 yaravuze ngo uko turi abo yaremye ngo ituremeye imirimo myiza ngo yo muri Kristo Yesu ngo y'Imana yiteguriye kera ngo kugira ngo tuyigenderemo ubu ngo twa turi mu mirimo mu bintu bisunika bera mu rugendo ni imirimo ariko imirimo y'Imana gukorera Imana rero hari muri byo yavuze ngo kugukorera ni byiza mukiza wanje hari n'undi wavuze ngo ubwo uzazo uhamagara amazina ngo ziko nzumva izina ryanjye nk'itabo amazina azahamagarwa naye abakozi naye abantu bakoreye Imana mukobwa wanje aherutse kunsetsa ndamukunda cyane kwa turi ku meza turi kurya nari mvuye kwigisha ikarama ndabyibuka ku cyicaro cyanyu cya paruwasi araje arandeba arambwiye ati ariko papa uziko uyu muceri uri kurya nta Imana iwandika niko yambwiye Ben arambwira ati ziriya firi turya zose nta Imana izandika izo yandika ni zimwe wahaye abantu sanga buriya abantu bananiwe gukorera Imana kandi ibyo gukora bihari utekereza umuntu uri mu iteraniro akaba agira imiguru itanu y'inkweto pe hari umuntu inkweto yacikiyeho ata kandi baririmba nakabonye harimo akabanga nta karimo nta na gato bikweye gukora haruka tunajyaga numva tugomba kugira tunakosoka mu itorero bahagurutse umuntu ngo numushyitse kera byabagaho bakabahereza mikoro ngo bagende bivuga umuntu avuga ngo njyewe ngo nitwa runaka naturutse mu biryogo ndi umukristo usanzwe umusiviri udafite icyumaze vuga uti ndi umukristo wanagura intebe ni umukristo wakira abashyitsi ako umuntu akaba mu itorero ntaririmba ntiyerekwa ntiyuzuzwa ntabyina so tubatunzemo iki koko urugo rw'Imana ko rukeneye abantu barukoramo umuri abasirimu mwabaye ababosi n'ukuza mukirirwamo ntuzi uko hano hakoropwa ntuzi uko intebe zihanagurwa ntuzi uko umuri rugurwa ntuzi uko amazi yishyurwa n'ukuza hano gusa mbega mwirinde Imana ifite akazi kenshi ikeneye kandi abakozi Yohana 9:4 yaravuze nkwiye gukora imirimo y'uwantu impamvu kiriho uri mu kazi nikarangira uzahamagarwa ni hagira kubaza uko usigaye urepeta cyane impamvu z'akazi ko mucuranga impamvu z'akazi ko mutanga amaturo impamvu z'akazi ko mwambara neza impamvu za mukore nk'abantu bazabazwa ibyo bakoze icyanyuma dusenga imbaraga ya nyuma isunika bera mu rugendo ni imbaraga yitwa urukundo iki urukundo hana yaranditse mu byaje aravuga mu minsi yimperuka urukundo rwa benshi uzakonja beneda ukuri ndabarahiye ndi gutangazwa n'urukundo ruriho iki gihe muziko urukundo ruhara rwo mu mibare ni mu mibare no gutwerera uzagutwerera no gusura uzagusura no guhamagara uzaguhamagara ibintu byose byabaye imibare noneho rero no mu bintu byazanye ubukonje mu rukundo nakakorana nako kameze nk'akantu kasembuye abanyantege nkeya pastor niba byibuka araza kumfasha mu matangazo mwajyaga mutanga kera y'amateraniro yarangiraga harimo akantu kajya havuga ngo nimugera hanze mwibuke usuhuzanye muhoberane waritanga ubu ngubu uvuga ngo iki nimugera hanze mwirinde guhagara buri wese asoka agira ate ubuse noneho kwiki abantu batagira urukundo ro baguye igorora buriya barasubijwe rwose hari umuntu wavaga no guhobera avuga ati abantu barokore baturage ndabamuhobera iki uwo rero noneho aravuze ati kabisa kirakemutse kera twarasuranaga nge ndibuka nkizwa ku cyumweru nta muntu watahaga amateraniro yarangiye kwarakataga amakaritsiye ebantu ugera kwa runaka urya yaguherekeza mwagera mu nzira kongera urukundo ukabona ariko ubu ngubu ndakurahiye ricarana n'umuntu n'agapfukamunwa noneho kabaye hataye arugo namwibaza ati niwe Yesu we ndagira ngo dusenge tubwire Imana ngo mana imbaraga zose urazifite urugendo dufite tumenye ko rukeneye imbaraga none zitwuzuze uziduhereza iriteraniro turimo rero buri wese ariyizi bakeneye imbaraga abantu bahagurutse bakeneye imbaraga
kandi nanjye unyibuke da urushaho kubasengera ukanyibagirwa nanjye ndazikeneye araho ngera nkumva byanze rwose ambwirira Imana ngo nuriya mukozi wawe umaze kutwigisha na urugendo ruracyari rurerure na wakeneye imbaraga reka tuyobore uko dusenga Yesu abaho umugisha narakoze umwigisha w'ijambo ry'Imana umuntu utarakira Yesu ngo atangire urugendo natambuke anje ngwiye kujayo kandi munsi nzaba ijambo waryumvise ngwino ubanze utangire urugendo tubone gusaba imbaraga zo kurukomeza zanezezwa nukwa iwe wangu zamaraso ibyiza mbona ni kwizera umwami Yesu we ugura Endera unzira yenuka nawe yeku jandi ndetse no kutoshala neza wehalelusha no kwinji ndavuwa mu mahoro awe hebe heku jandi neza mesha no kwinji ndavuwa mu mahoro mana nyirijuru uwera wa Isirayeli mu izina ry'umwana wawe Yesu dusengeye abagaragu bawe n'abasha bawe bapfukamye imbere yawe Yesu bizeye ko baba bambiwe ku musaraba ibyaha byabo nibyo bakubitiwe nibyo baterewe imisumari mu biganza no mu birenge bamenye ko amaraso yawe yavuye ari afite imbaraga n'ubushobozi bwo kubeza bakabonera rwose none bapfukamye imbere yawe baje gusaba imbabazi z'ibicumuro n'ibyaha byose bagendeyemo baturiye ibyaha byabo imbere y'amaso yawe mwami hari ingeso mbi bagenderagamo bagendeyemo ibyaha by'uburyo butandukanye barabikoze ariko turagushimiye ko ibyaha byose ujya ubibabarira mwami Yesu babarira aba bagaragu bawe babarira aba basha bawe mwami bandike mu gitabo cy'ubugingo ubakure mu gitabo cy'urupfu rw'iteka kugira ngo babone amahoro yo mu mutima reka nabo batangire urugendo rw'abagenzi bagana mu gihugu cyo mu ijuru maze nurangiza ubambike imbaraga zikwiriye Imana ndagushimiye ko wemeye kubababarira